Yasashimwe abari mu rusengero ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Amen. Hanyuma n'abazakurikira ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV. Mwese mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Imana ibahe imigisha. Amen. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana. Ni ijambo ryiza cyane rigiye kutwereka yuko Imana yaguhaye amahirwe yo kwitwa umwana w'Imana binyuze mu maraso ya Yesu Kristo, ukamwizera nk'umwami n'umukiza. Ufite umwanya udashobora kwakwa, kandi ubuzima bwawe bwose Imana ibukurikirana ku buryo iherezo ryabwo riba ryiza. Nubwo wanyura mu bikomeye, nubwo wanyura mu bibazo no mu buzima butaryoshye bitewe n'impamvu ngiye gusobanura mu kanya, ibyo byose biheruka n'uko isano yawe n'Imana nk'umwana na Se, iyo sano itavaho, kandi ko ibyo Imana yarakugeneye byose ugenda ubibona bikazarangira byose bigenze neza, biboneka yuko koko Imana ari so nawe ukaba umwana w'Imana. Tugiye kureba amagambo. Ni amagambo avuga ku Bisirayeli, hano baravuga Abayuda. Ikibazo nicyo kimwe. Yosuwa ajya gupfa, yasize abwiye Abisirayeli yuko iby'Imana yamuhaye gukora byose yabikoze neza, none akaba arangije urugendo. Asiga babwiye yuko bazitondera amategeko y'Imana, ko nibatayitondera bazabura n'ikibazo gikomeye. Avugamo indwara zo mu Egiputa ko zishobora kuzabazaho, ndetse ko no kuzajya mu bihugu by'amahanga bajya nk'abanyagano nabyo bizashoboka nibaramaka batumviye Imana. Marizoma baje kuko gusuzugura Imana, hanyuma Uwiteka abahanisha kubagira imbohe, bajyanwa i Babuloni. Umwami Nebukadineza yaraje, mbese araza rwose arabica, arabatikiza, abacitse ku icumu cyangwa se abatishe abajyana i Babuloni ari imbohe. Ahangaha muri Yeremiya igice cya 27, Uwiteka ari kuvuga ngo, nuko rero ibyo bihugu byose nabigabiye umugaragu wanjye Nebukadineza umwami w'i Babuloni, n'amatungo yo mu misozi narayamuhaye ngo mukorere. Hano Uwiteka yise Nebukadineza umugaragu we. Nebukadineza yiswe ko ari umugaragu w'Uwiteka, n'Uwiteka ubyivugiye. Ariko tugiye kureba yuko byaje kurangira mu by'ukuri Imana igaragaje Nebukadineza uwo ari we kuri yo, kandi Imana igaragaje n'Abayuda abo bari bo kuwiteka. Ubwo ngubwo nyine Nebukadineza ajyanye nk'iminyago Abayuda, abajyana i Babuloni, abafata nabi bishoboka byose, bamaze imyaka 70. Byari ibintu mbese bikomeye, ubuzima bwari bukakaye cyane ku Bayuda. Ndetse tubona ko ngo n'abari bazi gucuranga inanga zabo ngo bazimanitse, bati ntabwo dushobora gucuranga rwose muri iki gihe kimeze gutya, ntabwo twishimye na gato, tufashwe nabi, tumerewe nabi, ntabwo dushobora gucuranga rwose, bamanika inanga zabo rwose. Mbese byerekana ko bari mu buzima bugoye cyane, kuko bari mu bwatsi
bw'umwanzi wabo kandi mu byukuri mu bwatsi nyine bw'umwanzi w'Imana uko nimukadereza nubwo Imana hari mwisi umugaragu we ari we wayo ariko mu byukuri nimukadereza nyine ni nimukadereza nkuko abenshi mu muzi ni umwami wangaga Abisirayeli cyane ariko Imana ikamukoresha rimwe na rimwe kugira ngo ahane Abisirayeli kuko babaga bakoshereje Imana. Aha ngaha byanyibukije kera habagaho ubu ngubu nta babyeyi bagikubita abana birabujijwe ntabwo ababyeyi bagikubita abana birabujijwe no mu mashuri ndumva bibujijwe gukubita abana ariko kera sinavuga ko kera byari umuco nyarwanda ariko kera iyo umwana yakosaga umuturanyi ubonye uwo mwana akosheje yafataga akanyafaga agakubita uwo mwana nubwo atari uwe akamuhana turi urakosheje rwose bikoze ntabwo ari byo akamukubita noneho niwabo bamenya ko hari umuntu wakubitiye umwana umuntu wakubitiye umwana uwo muntu ari umuturanyi cyangwa se ari umuntu ubonye ko umwana adakoze ikintu cyiza koko akaba amuhaniye ntabwo byababazaga umubyeyi nta nubwo byabaga ari icyaha nta nubwo byabaga ari ikosa ariko nawe ntekereza yuko uwahanaga umwana muri ubwo buryo atafataga igikoni kibyibushye ngo akubite umwana amuvunagura ingingo cyangwa se amukomeretse byakorwaga mu buryo mbese ubona ko ari umubyeyi uhaniye undi mubyeyi akaba ahaniye umwana wakosheje nk'umubyeyi mugenzi w'undi mubyeyi bigakorwa mu rukundo no mu bumuntu umwana uhanwe akaba ahanwe nk'umwana ariko ntavunagurwe magufa cyangwa se ntakomeretswe ibyo byari bimeze gutyo ubu ntabwo byemewe kuko uretse n'umuturanyi cyangwa se n'inshuti n'umubyeyi ntabwo wemerewe gukubita umwana cyangwa se abarimu ngo bakubite abana mu mashuri ndumva bibujijwe ubwo rero urumva byarahindutse aha ngaha mpamvu bivuze aya magambo ni uko mu gihe cya Nebukadineza nubwo Imana yamuhaye uburenganzira bwo guhana abayuda akaza rwose ntabwo twasomye amagambo yose ariko Nebukadineza ngo yaje yica abantu bose abasore abasaza abakecuru abana yaje yica abantu abayuda bose aho yashigaje ni uko yabyishakiye ati abarekane ni kubica yenda baze nk'urwibutso yenda kuhigiza kubaho abayuda nabo bajyanaho imbohe ubwo rero yageze Babuloni ngo yabafashe nabi ku buryo bukomeye ku buryo mbese Imana nayo byayirakaje nk'uko nababwiye mu kanya nababwiye yuko umubyeyi yahaniraga undi mubyeyi umwana ariko akamukubita nk'umubyeyi akavuga ati ndamukubita akanyafa ko simuvunagura ingingo simukomeretsa mbese ku buryo umubyeyi avuga ati nubwo atagiye wamwikubitiye ariko n'uwamukubise ntabwo yamwangije ntabwo yanyigirije umwana aha rero ndashaka kubisanisha n'aya magambo twasomye uyu munsi Nebukadineza nubwo Imana yamwise umugaragu wayo Imana yakomeje kuba umubyeyi w'abayuda Imana yakomeje kwitwa se w'abayuda Abisirayeli bakomeje kuba abana cyangwa se ubwoko bw'Imana ntabwo iyo sano yavuyeho nubwo Nebukadineza yajyanye abayuda nk'iminyago Imana yashaka ko Nebukadineza ahana abayuda nk'uko nababwiye mu kanya umubyeyi yahanaga umwana w'umuturanyi akamuhana nk'umubyeyi akabaza ko ari gukubita umwana akabaza ko atagomba kumukubita ku buryo ababaza umubyeyi w'uwo mwana mbese akamuhana mu buryo n'umubyeyi avuga ati mva nta kintu twari uko yamuhariye ni ibintu nanjye numva nakora gutyo
ntabwo yamuvunaguye ingingo, ntabwo yamwangije, ntabwo yamukomerekeje, yamuhariye koko nk'umubyeyi uhana umwana. Mbese ababyeyi bose bahanaga kimwe mu rukundo. Noneho Nebukadineza ahangaha we ntabwo yahanye Abayuda nk'umubyeyi uhana abana bakosheje, ntabwo Nebukadineza ntabwo yahanye Abisirayeli mu buryo Imana yashaka ko Abisirayeli bahanwamo. Imana yashaka ko Abayuda bahanwa ariko bagahanwa nk'abana n'ubundi b'Imana, nk'abana b'Uwiteka, nk'ubwoko bw'Uwiteka bagahanwa ku buryo badahanwa nk'uko igisabo cyakubitwaga kera mu gihe bajyaga babikubita. Abisirayeli bagahanwa nk'ubwoko bw'Imana. Imana yabaye itije umuntu witwa Nebukadineza ngo ababahana, ariko yagomba kubahana mu buryo bitarakaza Imana, mu buryo bugereranyije nk'uko umubyeyi ahana umwana, cyangwa nk'uko umubyeyi ashobora guhana umwana w'undi mubyeyi akamuhana mu rukundo adashyizemo ibintu by'ubugome. Ko guhana no gukoresha ubugome ni ibintu bitandukanye. Nebukadineza we yahanye ashyiramo n'ubugome, kuko yavuga ati aba koko ni Abayuda bari imbere yanjye, ubu ni bwa bwoko bwa ya Mana najyaga numva. Yabahannye mbese harimo ikintu cy'ubugome, harimo ikintu mbese kitari cy'ubumuntu, ku buryo mbese bari bafashwe nabi bukomeye, iminiho yabo ikazamuka ikagera ku Uwiteka, abamanika inanga, abacuranga bamanika inanga zabo, Uwiteka arabibona ko zamanitswe, amenya n'impamvu zimanitswe. Biragenda bigera mu myaka 70, Abayuda bafashwe nabi gutyo kwa Nebukadineza i Babuloni. Imana yavuga ati no, ntabwo yiba nibyo. Nebukadineza mbukiyeza kubasobanura nk'uko mbyumva, uko Imana ishobora kuba yabonaga ibyo bintu n'ukuntu iba isa nk'aho yavugiye mu mutima. Yavuga ati Nebukadineza, naguhaye Abayuda kuko ngo ubahane, ubampanire, ariko ntabwo nakubwiye ngo ubakorere ibintu by'urugomo rungana kuriya. Mbese mu yandi magambo ni nk'aho Nebukadineza yafataga ikintu cy'igikoni kinini cyangwa se n'urwuma agakubita nk'umuyuda. Noneho Imana ikavuga ati none ntabwo aribyo nakubwiye, uri kumbabariza umwana ashaje, umukubise nabi, umukubise cyane, ntabwo ari ibyo. Mbese ni ukuvuga ngo iriya myaka 70 Imana nayo yayimaze ifite umujinya urimo kuzamuka kuri Nebukadineza, uri gukora nabi uburyo bwo guhana Abayuda. Nebukadineza akihanukira agakubita Abayuda, akabahamya cyane, akababaza cyane, uhita akavuga ati no, urambabariza abana sha, si uko nguko navuze, uri gukubita cyane, uri kumbabariza abana, kubita gahoro, uri gukabya. Ntabwo navuze ngo kubite gutyo Nebukadineza, ntabwo ari uko navuze, uri gukabya, uri kubabaza abana banjye. Nebukadineza akongera akihanukira akakubita Abayuda, uhita akavuga ati ntabwo ari uko nakubwiye, uri mu gukabya, ntabwo ari uko nguko navuze, navuze ko uzakubita gakenke ukababaza, ariko uri kubavuna ingingo, uri mu kubakomeretsa. Nebukadineza si uko nakubwiye, uri guhana nabi, uri gukabya. Urumva Nebukadineza akongera akakubita, yakubita ubita akavuga ati no, ntabwo ari ibyo nakubwiye, uri gukubita nabi, ukubise ahatariho, ntabwo agomba kubita aho ngaho umuvunye umugongo, ntibagomba gukubita aho ngaho umuvunye ukuboko, ntabwo ari ibyo navuze. Nebukadineza si uko navuze. Nuko bigeze Uwiteka aravuga ati no, birakabije ibyo byose abana banjye kuko baranyoshereje, ariko ntabwo Nebukadineza ari kubikora nk'uko mbishaka, ari gushyiramo ubugome, ari gukubita nabi, ari kumvunagurira abana banjye, si uko namubwiye agomba guhana. Ati biba birahindutse kuba navuze ngo n'umugaragu wanjye, ngo kuba navuze ngo Nebukadineza n'umugaragu wanjye, ibyo ngibyo ndumva biri kugenda bita agaciro, ahubwo Nebukadineza ahindutse noneho umwanzi wanjye ngiye kumuhana, ahubwo ari we ubwoko bwanjye busubire mu gihugu cyabo. Ayo magambo rero
aso bane bingi bindi mukuvuga ushobora ko yabona muri Yeremiya igice cya 33 iduhere ku 18 mirongo mikeya gusa reka nyisome uko Uwiteka none yavuze ati ubwoko bwanjye none ati yego mwari mwakoshoje koko ariko ukuntu bari mu kubahana ntabwo ariko nabishaka bari kubabaza cyane biri ku nanjye biri kumbabaza barabakubita nkumva nanjye ndababaye nk'umubyeyi rwose numugaza ariko kubita cyane nkumva nanjye ndababaye cyane birambabaje Uwiteka bigeza biranga rwose avuga ati none nimukoneze stop abo niwe ngiye guhana niwe kudeneza niwe ngiye guhana uri kumpitira abana nabi si uku nguko wagomba kubaho kubita si uku ugomba kubahana si ibyo nakubwiye uri gushyira nk'ubugome uri gukora ibintu by'ubugome rero dusome hano muri Yeremiya igice cya 33 umurongo wa 18 tubone ibyo gatoya ngo uko niko Uwiteka avuga ati dore ngiye kugarura abo mu mahema ya Yakobo mbakure mu buretwa kandi nzagira imbabazi ubuturo bwe nawo umurwa uzubakwa ku birundo byaho amazu yabo yasenyukiye kandi inyumba izubakwa nk'uko yari isanzwe hazavamo gushima ijwi ry'abanezerewe kandi nzabagwiza nzaba ntibazaba bake ahubwo nzabubahiriza ntibazaba aboroheje n'abana babo bazamera nk'uko bari bameze ubwa mbere n'iteraniro ryabo rizakomerera imbere yanjye kandi nzahana abababonerana bose kandi umwami wabo azakomoka muri bo n'umutegetsi wabo azava muri bo nzamwiyegereza nawe nzatuma anyegera ashikire ninde watinyuka kunyegera ni kubiteka baza nuko muzaba ubwoko bwanjye nange nzaba imana yanyu rero n'amagambo y'Uwiteka abwiye Abisirayeli umva noneho umurongo ukurikiyeho ngo dore umugaru w'uburakari bw'Uwiteka wabyutse umeze nka serwakira uzaga ku mutwe w'abanyabyaha umutwe w'abanyabyaha uburakari bukaze bw'Uwiteka ntibuzakimirana keretse amaze gukora agasoza ibyo yagambiriye mu mutima we ibyo muzabimenya neza mu minsi y'imperuka aya magambo asomye ahangaha n'andi ntasomye ni amagambo yerekana ko Uwiteka ahindukiriye ubwoko bwe Uwiteka ahindukiriye ubwoko bwe Uwiteka ashubije agaciro ubwoko bwe Uwiteka ashubije ubwoko bwe mu gihugu cyabo Uwiteka yemeje avuze ko ahasenyutse hagiye gusanwa Uwiteka avuze ko bagiye kuba benshi ntibazaba bake ubwoko bwe Uwiteka avuze ko ibintu bigiye kuba byiza rwose nk'uko byahoze ndetse bikarushaho ariko ati umwanzi wabo we ahuye n'akaga kuko uburakari buramanutse ubwo nibukadeneza nubwo yari hawe akantu kameze nk'akantu k'ikuzo ko guhana abayuda umutima nibukadeneza ntabwo wigeze uba mwiza imbere y'Uwiteka kuko n'ubundi birangiye Uwiteka avuga ati naguhaye guhana ubwoko bwanjye ariko wabikoze nabi wababaje ubwoko bwanjye wabikoranye ubugome ubu rero niwe ugiye kubyishyura sasa kuko warababaje ariko ngiye kubohereza mu gihugu cyabo basubireyo bajye kugubwa neza mu gihugu cyabo nabahaye ariko wowe Nebukadineza nijye nawe ngiye kuguhana ngiye kukubabaza uko wambabarije ubwoko bwanjye uko wabafashe nabi uko wababaje nange ndi ko ngiye kubigenza ngiye gukorera ibintu nawe utazibagirwa kuko wakoze ibintu bibi cyane ku bwoko bwanjye si kuri aho ugomba kuba hano Yesu ashimwe ibyo ijambo ry'uyu munsi ni ijambo natekereje ko naryita gutya
umwana w'Imana uko byagenda kose ujye umenya ko ari umwana w'Imana. Nta mpamvu yo kwishima hejuru y'umwana w'Imana cyangwa se umukozi w'Imana wagiye mu gihano, kuko igihano Imana imushyizemo ikimuvanamo agakomeza kwitwa umwana w'Imana, agakomeza kwitwa umukozi w'Imana. Bityo mu gihe akikirimo nta burenganzira umuntu ari wese afite bwo kumwishima hejuru, kuko bibiliya ivuga ngo ningwa azabyuka, umukiranutsi wanjye nagwa azabyuka, niko Uwiteka avuga. Mu gihe rero umukiranutsi w'Uwiteka yaguye akanahanwa, icyo gihe si igihe cyo kumwishima hejuru, kuko birahinduka akongera agasubira na wa mwanya yari afite mbere. Nkuko tubibonye ku Bayuda, Abayuda barongeye basubira mu gihugu cyabo bagubwa neza, kandi bakomeza kwitwa Abayuda, bakomeza kwitwa ubwoko bw'Imana, bakomeza gukundwa n'Imana, bakomeza kuba mu migisha y'Imana, n'ubu baracyayirimo rwose. Ariko Nebukadineza wihaye kubafata nabi no kubafatirana mu gihe bari mu gihano, agashaka kubica urubozo no kubasuzugura no kubabaza mu buryo bwose bushoboka. Nebukadineza niwe byarangiye ahubwo abyishyuye, ndetse ahanwa nabi kurusha ubwoko bw'Imana. Bwana ni ukuvuga ngo Imana ngo abavandimwe ngo bavubitse akarenge uvana mwakawe, Imana n'abana bayo Satani ntakwiye kubivangamo hagati, cyangwa se Imana n'ubwoko bwayo. Ntabwo Nebukadineza akwiye kwishima ko hari ijambo yabonye, nta jambo Nebukadineza uburyo yaba afite hagati y'Abayuda n'Imana yabo, nta jambo rya Nebukadineza hagati y'Imana n'Abayuda, nta jambo ry'umupagani hagati y'umurokore n'Imana, nta jambo ry'umuntu utakebwe hagati y'ubwoko bw'Imana n'Imana, nta jambo ry'umupagani hagati y'abakozi b'Imana n'Imana yabo. Uko byagenda kose Imana ikomeza kuba Imana y'abarokore, y'abakijijwe. Imana ikomeza kuba umubyeyi w'abana bayo. Isano y'Imana n'abakijijwe ntivaho. Amaraso ya Yesu ni DNA ihuza Imana n'abakijijwe. Ayo maraso ya Yesu atembera mu buryo bw'umwuka mu bakijijwe bose. Bityo rero iyo DNA iri hagati y'Imana n'abakijijwe n'abana b'Imana ntakivanamo. DNA ntabwo iyivaho, ntiwivanaho, ihoraho igihe cyose. Bityo rero ntabwo umuntu afite uburenganzira bwo kwinjira mu isano Imana ifitanye n'ubwoko bwayo ngo ushake kugira icyo ushaka kubikoraho. Ntacyo wabikoraho, ntacyo wabihinduraho. Nebukadineza ntabwo yahinduye identite y'Imana n'Abayuda, ahubwo uko yabikoze niwe byagarukanye aho gahinduka umuntu ukwiye guhanwa, ndetse anahanwa bikomeye cyane kubera ko yatoteje agafata nabi, agahana nabi ubwoko bw'Imana. Tujye gusenga Imana. Ni ukwitondera abakijijwe, mujye mumenya ko mufite isano ikomeye hagati yanyu n'Imana. Abadakijijwe kujya babyivangamo ngo bashake kugira ibyo babikoraho, ntacyo babikoraho, nta n'icyo babihinduraho. Ahubwo isano iri hagati y'Imana namwe ni isano ikomeye cyane. Imana ikomeraho, birangira buri gihe Imana igaragaje yuko ubwoko bwayo ari ubwoko bwayo. Imana birangira yerekanye yuko isano y'ababyawe n'amaraso ya Yesu itavaho. Byose birangira Imana yerekanye ikihuriyeho n'abakijijwe. Tugiye gusenga Imana. Imana ibahe imigisha bene Data kubwira ijambo, mumenye ko abakijijwe, mumenye yuko mufite isano ikomeye. Mwibumbatire, mwe kwipfusha ubusa, mwe kwikinisha,
kandi abatarakizwa cyangwa se abadashaka no gukizwa mwitondere ababyewe n'amaraso ya Yesu bafite isano ikomeye n'Imana yabo kandi yose ntishobora kuvaho uko byagenda kose. Mwami Yesu tugushimiye ijambo ryawe utweretse ukuntu byagenze hari Babuloni ukuntu Nebukadineza yitwaye nabi agahana yihanukiriye kandi ubikorana n'ubugome ahana ubwoko bwawe bikakurakaza aho ukamuhindukirana akaba ari buhana bikomeye umubwira yuko atagomba gukora ibyo yakoze kuko yabikoze nabi ko isano yawe n'abayuda itigize ivaho ko atagomba gukora ku buryo akubabaza aguhanira nabi abana bawe. Iri jambo rero umwami Yesu niwe uzi impamvu rimanutse urisobanurire kugira ngo abaryumva n'abazaryumva bose bazamenye aho riganisha bajye baha agaciro abakirwa n'amaraso ya Yesu kuko isano bafitanye n'Imana ikomeye cyane. Ryamaje mu izina rya Yesu. Amen.